twarimo dusenga nyine dufite tuza gusengera igihugu dufite umuhamagaro wo gusengera igihugu cyacu hanyuma igihe kimwe Imana itwereka inyenyeri ebyiri yabanje kutwereka inyenyeri y'umukara ko inyenyeri y'umukara ugize ibyago noneho urikanga tabanje mu bwa mbere mu inyenyeri y'umukara none iyo nyenyeri usanga nayo yagiye imurika sibyo ariko ikamurika nyine umukara urabona namutse wambaye rinete mbi z'umukara ubona ibintu byose ari umukara noneho iyo nyenyeri dusanga mbo tubwirwa yuko reka ngusuhuze cyane udahwema kudukurikira mu biganiro byacu bitandukanye nyine ariko cyane ibiganiro bigamije guhugura gucyaha no kwigisha tugenda tubanamo nyine hano kuri Nyigisha TV ndetse no kuri Rabagirana Family TV muri kumwe na BKM. Uyu munsi navuga ngo ni umunsi w'umugisha, ni umunsi w'umunezero, ni umunsi udasanzwe, ni umunsi wo gushirwa byinshi cyane tugenda twibaza nyine. Uyu mugabo mubona kuri kabero bwashize twari kumwe mu kiganiro cyatambutse kuri Nyigisha TV, Cesaro TV ndetse na Rabagirana Family TV. Hari question de curiosité ikiganiro cyasize nifuza ko tuza kugenda tugaruka tuganira ariko mbere wenda yo kuvuga izo question de curiosité reka ku bantu babonye no mugabo ari bwo bwa mbere bamenye ngo ninde tugiye kuganira. Sabana ni bwo bwa mbere abambonye bwa mbere hari umuntu waraguze smartphone ijoro akaba aguye kuri YouTube reka tumuha amahirwe yo kugira ngo tuganire tuzuranye. Yego kuri Nyigisha TV ni mu rugo Rabagirana Family TV niho dukorera natwe dutangira amasomo yacu twe n'amasomo turi kwigisha natwe ariko na Nyigisha TV no kwigisha. Yego Rero ni Pastor Christophe Sebanani. Pastor, hari igitabo cyawe nasomye kivuga ngo ijuru ni ryawe. Ninde wabwiraga ko ijuru ari rye? Uwo nabwiraga ni umuntu uwo ari wese ushaka kujya mu ijuru. Kiriya gitabo rero kugifata ukagisoma uhita usangamo tike mu imbere y'icyo gitabo. Imana yamishiyemo tike harimo kode nta yindi ni ugukena ko kw'Imana kwa kundi mu Kristo ngageze ku musaraba ngo bushwambagara bwamuvuyeho yego birangiye yambikwa indi kanzu. Hari muri cya gitabo harimo urwari kurwa katanga kambere yego rwandiko bakubaza ugeze mu ijuru rwandiko narusobanuye neza cyane benshi bavuga ngo yandimbo ya Mukristo kwa katanga kambere asanga tarufite ariko benshi cyane ntarwo bagira. Benshi bazi ngo no kwatura ibyaha abandi bazi ngo niki ariko nyine urumva yose mu ijuru ni ryawe nukuri nta muntu urasoma kiriya gitabo ngo akirangize neza yeko ngo ijuru ni ryawe nge yego ubwo buntu nyimana yabukirangiza kiguteretse mu ijuru kigutereka mu ijuru kikaguha identité y'ijuru ugasigara urimba nawe nkayakurari mu ndabo ngo ariko twebwe iwacu ni mu ijuru yego niko dutegereje. Ariko Pastor ku cyabantu benshi bitwa ngo ni abakristo bakunda gushidikanya ku mpamvu z'ibyiringiro byabo ukabona umuntu ntari shuwa y'ijuru akarishyira mu gikombe cy'ishidikanya. Uriya ni umwuka w'idini Satani yashinze kuko ushobora kubona hano abantu 10 bari gusenga bateraniye ese muriteguye impanda nivuga ko tuzamuka ngo ukabona barikanze bagize ikibazo kandi oya niyo uvuze ngo umuntu wumva impanda ivuze nona umuntu wumva neza ko impanda ivuze ajya mu ijuru natiri kiganze hejuru bahita bamanura gutya niyo uteye baravuga ngo tutiyite ntungane niyo uteye barahita bavuga ngo uriya ngo aribonye ukandi ngo niwe wasigara ahubwo niwe wasigara nta soni we ngo uratera se ngo niwe rakuruta abandi. Urumva n'icyo idini ryaduhaye ntibabarenganye ariko ubundi Kristo yaraje atwinjiramo atuye muri twebwe niwe bugingo bwacu niwe gucyanuka kwacu ngo ufite umwana afite ubwo bugingo kandi ko n'ubugingo ubonye ubugingo ubonye ijuru kuko ubugingo n'ubuzima bw'Imana ni Imana bituye muri wowe. Umuntu wese udafite ubugingo buhoraho ntashobora kuzajya mu ijuru ariko kandi bavuga ngo Imana ngo uzaduha ubugingo
bakumva ko ubugingo ni igihembo bazabona bagiye mu ijuru. Ubugingo burasengerwa. Ese ubugingo ni iki? Mbere na mbere ubugingo ni iki? Mbere ko ubusengera. Ubugingo ni ubuzima bw'Imana. Mu kigiri babwita zoe. Bitandukanye n'ubundi bugingo bwitwa suke. Suke ni ubuzima buba mu maraso. Ni imwe Paulo yigeze kuvuga ngo bamwe Mose ngo namwe mbahereye aya maraso kugira ngo abimpongara ubugingo bwanyu, kuko ubugingo bw'inyama cyangwa se ubugingo bw'inyamaswa bw'igitungo buri muri abo maraso. Rero nyabahere kugira ngo niko Imana abwiye Mose kugira ngo abigitambo abimpongana, kuko muri make ibihembo bya urupfu. Iyo amaraso amenetse rero Imana iba yishyuwe, kuko nibwo gutabera bw'Imana. Rero Imana igeze kuvuga ngo iherezo ry'ibifite ubugingo byose binje mu maso yanjye. Ngo ivuga ngo n'inyoni n'amafi, kuko byose bifite iki amaraso. Ubwo rero nibwo bugingo bushira. Sinzi nimba ari bwo muri mbere maga ngo ubugingo bwacu ni bugufi cyane, nubwo ngubwo ni ubuzima bw'imibereho. Ariko rero icyitwa ubugingo bwo zoe ni ubuzima buri bw'Imana. Ubundi mwisi ntawo bugiraga, ni Yesu wamutuzaniye. Yohana 5:6 bavuga ngo nkuko data afite ubugingo n'ubuzima bwa data, ngo niko yabuhaye umwana ari we Yesu ngo abuzane. Ufite uwo mwana rero afite ubwo bugingo. Ubu tuvugana, reka mbwira abantu akantu gakomeye, umuntu udafite ubugingo buhoraho none ntabwo azajya mu ijuru, kuko ubugingo ntiwava mu isi ujye mu ijuru utajyamo n'izo mbaraga z'ubwo bugingo ngo bukujyane. Ntabwo tuzabuherebwayo. Abantu rero bafite ibyiringiro ngo mu ijuru ngo Imana izaduha ubugingo, nta juru bazajyamo. Ijuru se wajyamo udafite ubugingo none ahubwo. Urumva rero ibyo byiringiro bidafite ubugingo nibyo twigishwa. Nicyo kibazo nyine buriya twibera muri wabona umuntu arize buriya hari ikintu gikomeye. Hari ikintu cyitwa umwuka n'ubugingo n'umubiri bigize umuntu, sibyo? Ubugingo buhora yazo navugaga iba umwuka mo imbere, ariko ubugingo byo ni cya gice cy'umuntu gituma amarangamutima n'iki, kuko iya systeme isange ikorana nyine n'ubwonko n'iki. Uri kumva? Sasa rero hari igihe umuntu mu marangamutima korale yaririmba cyane tukarira ibimira bikaza utitwakijijwe, kuko muri emotionally twakozweho. Reka kandi ibyo biri nomo ndetse byaba no ku muntu utari mu rusengero. Reka nkubwire, byaba no ku muntu utazi iby'Imana. ajya Rakidube ageze mu Rwanda. Yego, Rakidube mu musaza mu Rwanda rero yararirimbye, abana b'abasore n'abakobwa bararira. Umuntu yarambajije atasaza rero ko Rakidube yaririmbye ibimira bikaza abantu bakarira bitandukanye. Ambassadors iririmbye ko ibimira biza, Hozia yaririmbye ko abantu barira. Tibushi difference iki kibiprovoka uwo mwuka muri ntuza muri soul muri ame y'umuntu harimo ako kantu harimo igice cy'amarangamutima gikorwaho. Nimba rero wabwira ko ari umuntu wigeze gukiza ngo nateye chorus, nigeze gutera chorus rimwe bana mfite ijwi ryiza ntarira akoje Imana ifasha ndashaka gukora band music y'ikirisu kabisa, kandi ibyo bintu umaze kubivuga kabiri. Ndabirwaye abantu ni banteri inkunga rwose ndabishaka nkure ibyo bintu rwose ni uzayihagararira. Uri kumva ibona ariko nzayikora kandi nzayikora. Uri kumva ebana no kuri ndaririmba icyo gihe nafashe mikoro ndagenda kumwe wumva wagezeyo. Hari umwana w'umukobwa wabananiranye mu ntuza hano kuri iyo centre, icyo gihe yari yaje ngo atayakishijwe. Mbese bakijwe n'iki? Ngo kuri ngo ryajwe ngo ryageze ahantu. Ijwi ryakugeza ahantu cyangwa ijambo ryakugeza ahantu. Ntushobora kuvuga kabiri, ntushobora gukizwa utumvise wadi ijambo ry'Imana. Kandi ijambo rya Kristo. Yego. Ijambo rya Kristo ryubugingo neza ry'ubugingo. Iryo jambo ry'ubugingo kugira ngo ryakire wakire ubugingo. Ku ijambo ry'Imana n'imbuto y'Imana. Nibyo Petero yavuze, Petero wa 1:23, unamwe mwavuzwe kabiri mutabyawe n'imbuto ibora, ahubwo mubyawe n'imbuto itabora, mubiheshejwe n'ijambo ry'Imana rizima rihoraho. Iyo mbuto itabora rero ari jambo rihoraho ni Kristo, twumva tukamwakira muri twebwe tukavuka bwa kabiri. Kuvuka kabiri so mubatizo ni wa mwuka w'umuntu uba ari created uremwa bushya, sibyo? Akakira eternal life, uramuntu w'imbere abasa nk'Imana. Nibirebire wa mugabo ibyo si rwo buzima. Yes urakoze cyane. Reka twinjiye mu nsanganyamatsiko yacu umunsi. Pastor, ubwashize turi kumwe twagiranye ikiganiro cyiza kandi kivuga ku buhanuzi, ariho nakomezaga ngenda ngaruka mfata ati kuko abantu benshi bazabanurira igihugu ku social media bavuga ngo
birakomeye biteye ubwoba biraje ibyo mwabonye nibyo bito n'ibiki ese ko hari n'ibindi byiza Imana avuze ku iki gihugu ubwo bizabisikana ibi ni byiza byose bigenda bivaho byakuranwa ariko siho nshaka kugaruka wenda twarabiganira abantu barebe munsi y'iyi video barabona icyo kiganiro twakoranye ubwo hari aho wageze uvuga kwihishurirwa ry'inyenyeri ebyiri ziri mu kirere cy'u Rwanda niho nshaka none ko tuza kugaruka uyu munsi kugira ngo dusobanukirwe iby'izo nyenyeri kugira ngo wenda bidata abantu mu rujijo bakurikiye ikiganiro cy'ubwashize sasa rero urumva unjyana nakomeye burya najyaga mbica hejuru nagiye mbivuga mbica hejuru by'inyenyeri y'umukara n'inyenyeri y'umweru nihishurirwa Imana duhaye turi muri dutangiye iyi gahunda Imana imaze kudutandukanyiriza ibintu bibiri urumva byahereye mbere Imana iduhishurirwa ry'uko hari Imana ebyiri iryo hishurirwa n'iryaryari iryo hishurirwa ry'iyo myuka ibiri ndumva ryaratangiye ega tubimanya igihe ndumva n'imbere gato ya 2014 yego sibyo so rero urumva tujya kwandika n'ubundi imbere ese ubutumwa arandi wigeze ubutanga ngize kubutanga urumva abantu twigeze turi kumwe n'abayobozi bakuru b'amadini mu Rwanda minisiteri yacu yigeze kwira ubuntu ihuza imiryango ishingiye ku myemerere mu Rwanda abayobozi bayo bamwe na bamwe tuganira ku bibazo dufite mu Rwanda bikomoka ku myemerere rero icyo gihe ndumva na brochure nari mfite icyo gihe najyaga na project kuri ntoza ndi gusobanura ibyo nateguye abahari barabyibuka nafite za brochure bazi ko icyo kintu cy'inyenyeri binazishyizemo nagishyizemo ariko urumva ibintu nk'ibyo by'amasomo wateguye ushaka kugira ngo werekane ko ibyo uri kuvuga biri mu ijambo ry'Imana ariko kandi n'umukara yagiye abihishura ko twemera ko ijambo ry'Imana rituyobora ariko n'umukara yagiye atubwira akadusona rya jambo ku buryo umukara ni wandikishije na Bibiliya reka aranavuga rero agira ndumva icyo gihe kandi abantu nabibwiye twabisobanuriye barabyumvise rero hano kuri media house nakunze kubivuga nabicagaje uko nzi ko ari biba binaremereye kandi ubwo ibyo ndibuvuge simbivuga byose singomba ngo uvuge ibintu byose ariko ngo Twitter verite n'est pas bonne à dire yes ngo uretse ko ibintu munagenda abivuga buke yagenda avunguraho cyangwa gufata ibintu byose usukaho ngaho ariko ndibuka jewe nyine kwanza naratangaye mbere kemu uranyandika cya gitabo cy'Imana ari kuri Imana iki gihe ikintu cya mbere cyantangaje no kumenya ngo ari hindi Imana ngiye mbere nazi ko Satani ari Satani nyine umva ko Satani ari ikintu cy'umukara ni ikintu cyica abantu kikamena amaraso ariko pastor uziga tutarakomeza kuki Satani bakunda kwishyira mu ishusho mbi cyane ukabona niba bakiriye nka filimi ukabona nyine Satani aje afite amahembe yambaye urukote rw'umukara rutafuze Satani ni wabyigize kandi akaza ari umunwari umva Satani ni wabyigize kugira ngo ayobye abantu kugira ngo iriya pice ni wayitanze mu by'ukuri yarebye abantu atavuga abantu ikintu bumva kibi ni iki ikintu abantu batemera ni ikintu cy'umukara gisa nabi none rero Satani atanga amapica cyo narabona Satani w'umuzungu noneho kandi aho ari umuzungu urebye bose ibyo bivuze ariko kuko hari umuntu umwe akora yivuzeho hari umuntu umwe wanditse igitabo ngira ngo ni umuhuza ngira ngo yitwa Freeman ngira ngo ni umwisirayeli wanditse igitabo kiba ngo comment le peuple juif fut inventé ni gute ubwoko bw'abantu bwahimbwe urumva we yigisha muri Tel Aviv ngira ngo wese bishobotse nzereka abantu nanuza atanga n'ibiganiro byinshi cyane ku ntuza kuri YouTube ajya ngo umunsi ngo narekeye ku muyahudi kumva akabivuga bate umunsi narekeye gukomeza kubeshya ngo ndi umuyahudi nimwe njya mvuga ku ruhande rimwe na rimwe kandi yitwa umwisiraheli ubura batigenda umwisiraheli pirate atari ku munsi nari stopinze n'abantu mwego sinshaka gukomeza kubeshya kuko wabisiraheli nyine bukuri na birabura
so uri kumva rero icyo gihe niba wavuze uburyo le peuple ntuza black people Imana remye Adamu ari black sibyo kuko Adamu bivuga ngo biva ku ijambo adumai sibyo bivuga ngo black clay ibumba ry'umukara kandi umva ibumba ry'umukara sibyo nimba urikoze metafari ari umukara yes berekana yuko nabisere bara bose nigize kubyerekana bayahudi bose hano wanditse igitabo ngo the Bible is black history ari kuvuga ngo Bibiliya ni igitabo cy'abirabura njya numva disi abanyamateka bacu nabo bajya baba ngo Bibiliya ngo ni igitabo ngo abaroma ngo batwandikije ubundi ngo barakiduhimbira ubwo rero ngo bari mu muco muri kurwanya idini ariko idini ryo kuko dafite content dafite message bahita bacishika gutyo ariko cyo navugaga yema avuga ati uri kumva ati Imana yaremye umuntu w'umwimerere sibyo ari black sibyo umuzungu yaje kuza ku bwaje afite ari umuzungu singiye kujyamo cyane tudatinda cyo warumwiye ariko yavuze ngo satani sibyo satani ahubwo yaraje aca mu muzungu akora ikintu cyitwa racisme hari bitabo nasoma cyitwa ngo yagiye soma by'abagabo baba ngo invention of the white people uburyo umuzungu igibara ry'umuzungu ryaje kuba invente uko urumva bariya ubundi yabanira bati abazungu bari dekorore nta barabagira kuri abameze arafata sasa rero kwemeza ko abazungu bari white people bera burya gico ntabwo bera kuvuga ngo bera ni ibintu byabaye invente kugira ngo bareme ikintu cyitwa supremacy cyangwa se bajye hejuru bumve ko na Yezu ngo bamugira uwera nyine bakoze inferieur na superieur mu bantu yes mu bantu kugira ngo sasa rero bumve ko bite white kandi white ntibe kuri gusa igere mu bwonko yuko ari abantu bera akaba n'abandi bari black b'umwijima b'inyamaswa biko bari hasi aribo bande aribo ba black people ni ibintu byari mu biraho ngaho mu bitabo birahari bivuga buriya agiye ibyo mvuga akenshi cyane mafite za fact niko atari ntuzo yayo ahubwo icyo bavuga nuko yavuze ati nyine satani yigira umweru kandi buriya umuntu akunze cyane yigira umukara yigira umukara yes hari umuntu akunze cyane ejo twamo tuganira kandi n'umuntu ujijutse cyane kabisa yama bati kuri ikintu cyantangaje mva none ndafashwe cyane ukomeye ko satani yica mu bice bibiri yamaze gusoma cya gitabo yego hamwe akitiki umweru andi akigira umukara rero umukara sasa rero niyo picha benshi bazi sibyo ubu niyo picha ashaka abantu bamenye yuko ari sekibi ariko hari ahandi rero iyo yigize umweru aho ntashaka kutwa satani yita Imana burya bavuze mu Batesalonike ba 2:2 ngo yicara mu rusengero akarwanya utundi tw'igwamana twose ubundi akiyita Imana ubwo ntabwo tuza kuzana ya Mana y'iki gihe siyo se ni kuvuga nyine hariya iyo yicaye mu rusengero abayita Imana yego kandi umwuka wera warikije biriya niwa mwisi Imana y'isi yego mutagira ngo ni ibintu byoroshye yego kubera iki erega na Yesu yaje abwira ngo mwege musenga icyo mutazi yabwiye wa mugore w'umusamariyakazi ngo mwege musenga icyo mutazi yari mavuga iki ni cya kindi ariko turi ikintu cyabwiye Yesu ngo nupfuka mukandame satani nupfuka mukandame ndaguhabira byose kibwira umuremyi wacyo ahubwo Yesu ni umuremyi wacyo ngo nupfuka mukandame ubundi umutima satani nuko apfukamirwa agasenga uko buriya yavuye mu ijuru kabisa avuga ngo ari cyazize Mana wanze ko nsengwa nigera mu isi nzakoresha uko shoye n'ubundi nicaye ahitirirwa izina ryawe sengwa abenshi rero cya kinyagwa rero bagisenga batakizi kandi kirabakomvenka kandi reka ngwire kandi gifite abayoboke nuzi ko na Paulo byagaye babaza ati koko bababwiye ibyawa Yesu wundi Paulo abakoni ba 2:11 kwasoma uri kumva Paulo ura Yesu wundi yarababaraga kandi cyembabaza nuko ibye mubyemera cyane muri intumwa za Yesu wundi ngo muzemera cyane kundusha kandi gende intumwa Kristo uzwe muri defanda hagati ye nka potre wa Yesu Kristo ukuri ndetse ngo n'intumwa za Kristo muzo ari muzemera ba potre ba Yesu wundi ba Yesu wundi urumva n'abantu nabo bavuga Yesu wundi kandi rero ikintu gikomeye Yesu wundi
si igipupe cyangwa ni satani satani afite amavuta yitwa afite gusigwa kwitwa mimishake nawe hari mimishake iri positive na negative asigwa mu ijoro afite mimishake iri positive urije mu mimishake anointing bivuga expansion kwaguka guhitinga abantu bari muri mimishake ya satani kuko satani ntabwo amavuta y'Imana yamuvanaho ntabwo Imana ivanaho umuntu impano yamuhaye irazireka iyo ugiye zibakura butete nimba wahitingaga mu itorero umuririmbyi urugero sibyo ukabivamo uragenda iriya muntu uhitinge muri mimishake iri kura butete negative ariko ntabwo amavuta ajya kuvaho uhitinge mu bibi kuko iyo anointing urayifite ariko na kera hari abantu babaga bakomeza kuba abami ariko Imana yarabashukuye abasawuri cyane yego yarabashukuye rega bure abaheburayo sorry ni ntuza nabaroma 11:29 gutyo ngo impano z'Imana ntago zivuguruzwa bivuze ngo iyo guhaye niyo ugiye ugenda upfana nazo prosperika mu kibi kintu abantu bagomba hari umuntu twari tuganiriye wari umpamagare hanze ari kumbwira ko icyo kintu ariko umuntu ashobora guhanura avuye gusambana bigasohora ahubwo sasa rero iyo yamenyereye gusambana no kunywa inzoga hanura iyo atazinyweye iyo atasambaye nta hanura cyane waye kuko nubundi nyine ni mimishaka kwagusigwa ikibi nimba yimenyera icyo kintu nyine akusha kuko batazi monde spirituel ni ikibazo gikomeye cyane ikibazo gikomeye kandi gituma benshi baba mu bujiji bwo kudasobanukirwa ubumana kandi ikindi ikibazo gihari abantu barashavuye kandi barisunze Imana barabutse Imana none agashavura ko nisunze umukozi w'Imana nkaba nduzi my situation irusha kugetinga wase ubuzima bwaje kurusha kuba bubi cyane ko nisunze w'Imana kuva nakukonegitinga n'ura umuntu w'Imana rega bimujye uvuga rero bigize gutera amabuye hari umuntu wabona telefone nanjye w'Iburayi hari ambati umukozi w'Imana mu Rwanda yandiye ibihumbi 5 by'amayero sibyo ati yandiye ibihumbi 5 by'amayero ni umupasiteri aho mu Rwanda ikintu kimbabaza maze kuyamuha yahise ankonegitinga n'imyuka mibi irarikubita hasi sibyo ije gute kuva nakwikonegitinga nawe ubundi mukaga ntumaze iyo yamuryo nkabese ko nk'abandi bose nta mukonegitinga ati uvuze Imana y'ikigihe mitamenye ati umupasiteri aho mu Rwanda ukomeye baravuze bagutera amabuye abandi bamwe ariko icece kiba muntu hano hanze shara akaka gakomeye cyane pastor reka tugaruke kuri rya ishuri ryacu yes ziranyenyeri sasa rero cyo navugaga ziranyenyeri turazivuga gatoya yego ndibone se kuko none tuzakomeza tubivuge ntabwo birangiye yego twarimo dusenga nyine dufite tuza gusengera igihugu dufite umwanya wo gusengera igihugu cyacu hanyuma igihe kimwe Imana itwereka inyenyeri ebyiri yabanje kutwereka inyenyeri y'umukara ko n'inyenyeri y'umukara ugize ibyago ubundi inyenyeri tumenyere ko ziba ariko si n'inyenyeri gusa iyo uhuye n'ikintu cy'umukara mu nzozi noneho urikanga tabane mu bwami mu inyenyeri y'umukara none iyo nyenyeri usanga nayo yagiye imurika sibyo ariko ikamurika nyine umukara urabona namutse wambaye inete mbi z'umukara ubona ibintu byose ari umukara noneho iyo nyenyeri dusanga tubwirwa yuko ni inyenyeri agiye imurika ikamurika nyine mu mukara urumva inyenyeri ikishinzwe gutanga umucyo buryo umucyo bivuze nyine ni kuvuga ngo umucyo utanga inzira ngo ijambo rya nitabaza ari muri inzira zanjye umucyo uje no kugira ngo abantu babone aho banyura cyangwa se no kumurikira none rero ikintu gikomeye ko twabwiye ngo iyo nyenyeri yagiye itanga inspiration sibyo ikintu gikomeye cyarateye ubwoba nuko yagitanga inspiration guhera no mu bwami bwa kera no mu bwami no mu ngoma za cyami za kera tubangu ira nyenyeri buriya yikora no mu ngoma za no mu bami buri abantu bagiye bumva urese shirika manga nkavuga ibyabanyira biyoro kundi banyira biyoro ngira ngo kubwe bikemo ntakubeshye abantu bari baramutinye abantu bari mutinyenza abapasire bamutinyaga nta n'amashaka kuzamukuraho ariko Imana yatubwiye ngo dore banyira biyoro bara bose babaye inspiré sibyo satani yabicayemo twari tumaze ko satani ari Imana y'iki gihe ishobora kwicira mu ngoma igakora muri system iyabamo igakora biriya bijya mu mabi bikomeye ku isi byo iki ni inyenyeri y'umukara bambere Imana y'iki gihe rero
Imana kigiye mu mashami yayo dore yagiye mu gihugu cyayo kuko u Rwanda nyine n'u Rwanda rwa Kristo uru n'u Rwanda ni ngo by'Uwiteka ariko Satani buri munsi abashaka kwicara ahari Imana iri yicaye muhare kugira ngo atange future y'igihugu sibyo ariko intego ye ni yayindi bigeze no kuvuga bushize intego ye ni ukwiba kwica no kurimbura ibanza kwiba burya habanza kwiba yego kwiba ni kintu kwiba ni ukwiba ijambo ry'Imana ni ukwiba ukuri ni ukwiba ukuri kw'ibintu yarangiza rero ikakwica kuko iyo wambuye ijambo ukamburwa ukuri ukamburwa amakuru ariyo cyo gisigaye ni ukukwica no kurimbura rero yaraje itanga izi ntuza itanga iyi inspiration aya mabonekerwa kugira ngo bifatwe nko kuri sasa rero izarimbura iki kugira ngo izarimbure kino gihugu nyuma yo kubiba ku Rwanda rwaragowe reba nawe Imana iki gihe yabanje imurikira abantu Bismarck chancelier mu nama y'ibere ngo baje gukoroniza Afrika ngo tubikoze mu izina ry'Imana ikomeye abantu batabizi niko Bismarck yavuze iriya nama y'ibere yo kwigabanya Afrika bavuze ngo tubikoze mu izina ry'Imana ikomeye baje mu Rwanda bahise banusura ka Rwanda nanjye mbisobanura Rwanda bayitwara igice cy'abasirikare gatoya kangana gutya kuko u Rwanda rwari runini cyane uziko nka East aramure sazo bwa Kongo ngo u Rwanda rwatwaye ngo ruri hejuru y'inshuro 5 u Rwanda dufite umunsi udashyize muri bice bya Nkore mu Buganda udashyize muri bice bya Karabo udashyize mu bice by'iki icyo twigarukiye kuri yerekwa rero hanyuma itwereka ko iriya nyenyeri yitanga inspiration sibyo ariko yashaka kurimbura kino gihugu sibyo y'umukara mu gihe cya kera gishize kera mba twahenze umukitse ndakubiza ukuri tuza gusanga rero yerekwa ryatangiye kera cyane iyo nyenyeri y'umukara iyobora barabami mu byukuri n'ubundi buhanuzi bwose bupfuye butse mu mwuka kandi ari iyo inspiration byarangiraga ivuye mu byitwa mu kwemera bikaza bikinja no mu muco bikinja no mu mitegekere no mu myumvire ubwo rero nibwo muri makiya ntagiye muri bice cyane twaje tubona ngo abantu bose bari muri uriya murongo sibyo barukiye n'iya nyenyeri intention bafite bo hari naho ngo yagiye abwira ngo iyerekwa ni ryiza ibi nibyo bizuba ku Rwanda rwiza u Rwanda rwifuzwa nuko tugenda muri mirongo yavuye muri iriya inspiration nyine y'umukara Imana tweka yuko ni ibintu bimaze igihe kinini cyane ariko bibikontorore n'Uwiteka kuko buriya nubwo abahe bibi buriya twawe na genocide yakorewe Abatutsi sibyo mu Rwanda 94 ariko burya target Satani ntabwo ariko byari kugenda burya nuko abanyarwanda bari gupfa bagashiraho bose buriya Abatutsi bari gupfa bagashiraho niyo yashakaga yarangiza n'abo bagatangira no gute bakarimagurana u Rwanda rugahanaguka burya mu mibare ya Satani si ukuvuga ngo Abatutsi bice Abatutsi uya abanyarwanda bashireho ariko bitangire gute bitangire ku tuntu gutya burya niyo mugambi wa Satani nuko ubwo rero guhera icyo gihe twereka zabe ziranda guzaba nyirabiyoro izaba magayane uko zaje kwinjira mu nsengero zikitwa ubuhanuzi zikitwa amabonekerwa ariko nawe mbwira kugira ngo wamugane tuvuge ngo genocide yabaye ngo nagatonyanga mu nyanja ngibigiye kuza sasa uvuga ubuhanuzi kari mu nta muti ngo tubyakire tubyemere ngo nitwemere no gusenga ngo bihinduke ngo umuntu uzibeshya ngo gasenga ngo biveho ngo Imana izamugwa nabi baje gabivuga kandi birivuga ati niyo yahamwe yani byaradukubise ndabyibuka tukiga we mashuri byaradukubisa abana barahamuka abandi bagira gutemo n'abantu bavuye mu gihugu mbona abantu bagurisha udusambu abandi bagize guta abandi bati twigire mu ishyamba ndabyibuka abana b'ubiko bagiye muri amitwe twa gisirikare sasa rero dore kuri Imana tubwiye ati bari abantu bayobe n'ira nyenyeri sibyo ntabwo biriya biri mu mugambi ntabwo uri mu mugambi wanjye sibyo kuko u Rwanda ni igihugu mfitiye amasezerano n'igihugu gikomeye cyane ubwo rero nkubwire hari ikibuga twabonye cyo kimeze gutyo harimo imbuto nziza cyane imbuto z'umusaruro mbona ariko umusaruro ugiye kwishimirwa n'isi yose none iranye n'umukara yari uzengurutse ibi ni ibyanjye sibyo nta nicyo mwabikora
nyuma yo twagiye ko tubona haje inyenyeri y'umweru sibyo ifite umwe rwinshi ikubita imwe umukara ikubise umwe umukara igenda itabishaka ako ngumubiri ujya amare kwa ateza ibibazo ukumva ngo imigambi yagirwa ngo imigambi yanjye gukuru u Rwanda ngurafirize koko irivovo ngo imigambi yanjye gukuru u Rwanda ngubirijwemo ntabwo yumvikana ngo imigambi yanjye gukuru u Rwanda ngubirijwemo ariko kiragenda cyo mungana kirahera sibyo ubwo ngubwo yanyere y'umweru igota za mbuto mbona atangiye umusaruro abanyarwanda mu bidodi bishima bameze bate nibwo tubwo mvira nyenyeri y'umukara rero yaba sorry y'umweru yakoze biriya ni Kristo bavandimwe abari kunyumva ibi ngibi ngewe muri cya gitabo cy'Imana yo kuri Imana y'iki gihe naje gusobanura ibintu bya astrology ubundi uburyo kuraguza inyenyeri sibyo byahereye muri Babuloni ya kera biza muri mugabo twabona Nimurodi uri kumva ntabwo ndi mu bintu bya astrology rero sindi mu kuraguza inyenyeri oya nuko muri biri araho Kristo ababona inyenyeri yo mu ruturuturu ni inyenyeri yo mu ruturuturu sibyo ndetse hari n'ijambo rivuga ngo ijambo ngo twifite ijambo rya hano rikomeye ngo tuzatugize neza nitugitaho ngo rimeze nk'inyenyeri yo mu ruturuturu ibandurira mu mitima yacu sibyo ngo kugeza igihe inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yacu so rero ariko nkuko ijambo ry'Imana rivuga ngo na Satani kera akiri ntuza ngo yajyaga yibwira ngo ndi inyenyeri yo mu ruturuturu ngo wanyere mu ruturuturu we ngo ko wajyaga wibwira ABCD kugira ngo kumanutse ukagwa Satani mbere akiri sifa nawe rwose yari mwiza cyane ngo yanyenyeri nawe museke ariko icyo ndi kuvuga ni tujuru si ibyo ngibyo ndimo ahubwo ndi kuvuga ntuza iyo Imana yaduhaye nka comparaison icyo gihe ngira ngo abantu batagira ngo hari n'amagambo cyangwa se wabonye ko bikemu hari gihe uzahanga bavuga bakango ni bosansi uri gutera iryo hishurirwa gena rikize no muri za broshire no muri za document twari twanditse dusobanurira abakozi b'Imana tubabwira ngo imigambi Uwiteka afite kino gihugu ariko harimo inyenyeri ebyiri sibyo kandi inyenyeri ebyiri iranyeri umukara yisinya kuri yerekana yuko ari ifite umutima mwiza ariko ikintu Imana yatubwiye ngo kubera ko time yayo n'imirimo mibi yagiye ikora iki gihugu yarangiye niyo mpamvu abantu bose bari munsi mu buyobozi bw'inyeri umukara bazatungurwa kubera kubona se bazishingikiza ngo ibi bintu bimaze imyaka myinshi mu mateka yacu y'u Rwanda nta muntu wabihindura nta waza ngo avuguruze imitegekere yahereye mu ngoma za kera sibyo ati ibi bintu birakomeye nta wabinyeganyeza dirimo abantu benshi cyane bazabijya inyuma n'urubyiruko rujijutse bazabijya inyuma bakurikiye umwuka kandi biko nkuramuka iriya myuka y'iziranaguza zazikomeye cyane zari zikomeye cyane maze byari bikomeye cyane ndakubwiza ukuri ndabizi I know ariko Imana igiye twibutse ibintu bikomeye cyane ati u Rwanda impamvu na Satani yari rwicaye avuga ngo amasezerano ngo naye ndikumwe no mu ijuru ngo ashaka kukwicara ku ntebe yanjye ngo yite ko ari Imana yes yaje kwicara umujuru nyine ngo azantu ari ubutunzi yaje kwicara hano abangwa amasezerano ntazasohora dore ku Rwanda rubitse amasezerano akomeye y'isi ariko yaraje arwicaraho sibyo yita ko ari we Mana yarwo Imana y'u Rwanda wa mugani arangije atanga ibintu byo ashaka ngo biza prosperinge mu izina rye ariko Imana yamurebye nk'ejo ikintu Imana y'ukuri yadukoreye nuko bati nawe muhanze kujya mumenye ko ari Imana ariko Imana y'ikinyoma Imana ishaka kubamarira ku icumu kandi mwayambaje mwayisenze Imana izabicira mu mico ikabicira mu nsengero ikabicira hehe ubwo rero Imana idushyira icyo kintu rero my dear hariye twagize ibibazo bikomeye bihe ngiye nake mbona amaboneke bakomeye cyane ujya wiyumvira abahanuzi bivugira utuntu tworoshye twiki ukanasimbateho umwanya mvuga kuko urumva nimba twaranditse ibyo bintu tukacana abayobozi bakuru b'amadini tukabisesengura tukabyumva nuko ni ibintu bikomeye cyane impamvu ujya nakunze
kuri rwajya impaka n'abahanuzi umuhanuzi uvuka ejo akizunguza ngo Imana yamubwiye ngo Rwanda ngo rarimbutse iki utwo twuka twahongaho twingurukira sibyo twingurukira ariko bya muhimu byabyuka bya origino bimwe byicaye muri systeme bikicara mu madini bikabyara amadoctrine hari amadini agiye avina hanga akajya hanze ngo agiye gushinga amadini ngo azasohoza iby'indagu zavuze abapotre baba ngo bazasohoza iby'indagu zavuze twarwanye na Satani ko twarwanye buri abantu bavuga ngo bantuza ngo twumvaga ngo ba Dawidi ngo barwanye na za Goliyati ukumva ari bidashoboka kumva niki ariko bikiye tuvugana kandi ibi bintu byamaze kurangira kuko twamaze kwerekana ikinyoma cyabyo ikindi abantu ntibakumve ko dufite imbaraga pe Imana igeze kuduhirigira itubura ngo ntimukagire ngo Dawidi nibishe Goliyati ntabwo akabuye kakwica Goliyati Imana Uwiteka nawe byikoreye nubwo nyine yakoresheje umwana we nako kabuye natwe mubwe muvandimwe Imana yatuba ati nimuhagarare ariko kuva nanjye nahishurwa yuko biriya byose biri mu nyenyeri y'umukara nkamenye ko ntaho bihuriye n'Uwiteka Imana ikunda u Rwanda n'amasezerano menshi cyane afite ntabwo nshaka aho nzahagarara kabisa buri aricyo nanishigikizeho kindi Imana yatubwira ngo ikimenyetso nuko muzabona abantu bose bari munsi y'inyenyeri y'umukara mugiye kuna bakubitika n'abari barahiriwe nabyo n'abari barazamuwe nabyo mugiye kuna bakubitika abandi bagera gute nuko ewana ikindi mugiye kubona umurongo abantu bari mu murongo w'inyenyeri y'umweru sasa rero hari mu twavuga nyine bakagira bati dore baba bihakirizwa bagira gute uzi ko inyenyeri y'umweru twabonye ari yo umukuru w'igihugu ibyo rekora byose nyine erega urumva tuvuze gutya bataba ngo ngo muri kwishakira ibiryo muri kwishakira ikintu ubuse tumure kuvuga ukuri ngo ni wowe ntabwo twara kuvuga ukuri imuriho ibyo yashoboje byose niyo ari muri buye kandi niyo mpamvu ngira ngo nawe ahari azi neza yuko ibyo yakoze atari imbaraga ze gusa hari ikiganza cy'Uwiteka cyakimura kandi na nyuma yabyo kugeza kure inyenyeri y'umweru yamaze gutsinda reka tuvuge ku iki kintu rezilita zose z'imirimo myiza zikomoka ku Mana cyane Satani nta rukundo agira n'urukundo agira n'urukundo rwitwa Eros yego urabona inkundo hari urukundo agape ruva ku Mana sibyo rw'umwimerere y'Imana uko nguko nigo rugira ibyiza by'ukuri biroroshye no ko rwitwa Eros rero Eros ni urukundo rw'uburyarya yego nabo bati bikenda gukunda ariko undi gwikinye igiye gusa nabugukundira kandi haranaguteze intuza ni Satani ntashobora kubwira abantu ngo ni mwiyunge Knowless ni wari byajya ngo Yuda ngo tubana nkuzi Yuda ngo usoma kwitama ari kuri kungambanira niko rwa Eros urukundo rw'ukuri urukundo rwo gufata abantu babicanye bakabumwe nibyo ndi kukubwira ngo tugarukira hanga batajya ngo tugiye muri gahunda za leta buryo zigize ariko abantu bamenye ngo rega bike Imana iduhamagara twabanje kwanga natwe kubera ibintu twakirembe tuti ubu hari icyo cyabuze ubuhanuzi bw'amagane gusohora kandi biri gusohora hari icyo kizabuze umwami gutaha urawe gutakaza akayobora igihugu kandi kuzaza intambara yarangiye ibyo ngibyo byahinduka ariko Imana itubwiye ngo manda y'inyenyeri y'umukara irarangiye kandi bizacanga abantu benshi n'abari muri za system twaravuze sasa ntiziye kurwana reka dutuze Pastor babara guca mu ryo uvuze harantu ushaka gusubira inyuma gato kuki aba pastor n'abandi bose bahamagara umurimo w'Imana ubona n'abantu muri behind the scene ubona bagendera kure cyane ibintu bijyanye na politike ariko ukabona ahubwo bari guteza ibibazo politike yiza gukemura kubera ko bayivangiye bike ntabwo bagendera nyuma politike ntabwo bagendera kure kuki batabishaka reka musubize ntabwo bayigendera kure ahubwo bayirimo cyane bayirimo cyane ariko reka musubize bayirimo cyane ariko mu buryarya ntibishyira agaragara uri kumva reka mubaze ngewe ibaze nagiye ahantu umupasi ari kuvuga ngo ibyamagane bigiye gusohora sibyo kandi ngo ntibihinduka ngo nuzabisengeye Imana izagute izamukubita izamwica sibyo
ndavuga nti none se pastor ko bivuga ngo mukunda igihugu cyanyu mu gisengere yewe musengere ngo n'abatambye n'abambe ngo n'abami n'abatware kugira ngo tube mu mahoro singi ijambo ry'Imana mu isezerano rishya no mu rya kera ntawe wavuze ngo nimfunga ijuru imvura nibwo ABCD yarambye ngibyo ngo Imana ize gutunga Imana ngo yarirahiriye ngo yarasinye mu bizaba reka nkubaze ubwo navuye aho ngabavuga ngo nguriya mu munyapolitiki ngo tamutumi ko beke wori kuvuga ngo intambara zabyanze bikunze abanyarwanda bazapfa n'abayobozi bayo sibyo ngo mu izina rya Yesu naye nkavuga nti mu izina rya Yesu sibyo ntago bizaba ntago bazapfa dore umurongo Imana ifite n'uyu nguyu kuki ahubwo birangira ari wiswe umunyapolitike uriye ntitwe urabona babirimo ariko bakahita bigurutsa ngo ntago to muri politike ngo to twisengeye Imana da noneho twavuga ati ibyo bintu n'imyuka mibi ntawe bishaka kurimbura igihugu dore umurongo Imana ifitiye u Rwanda birangira bavuze ngo bayirimo ariko ntibashaka kuba ko bayirimo kandi ikibazo bayirimo mu buryo bubi bari muri ya politike mbi ko na politike ni politike ni agacori n'uburyo bw'imiyoborere bw'ibintu bigenwa biyobore nyine bikagenda neza yes ikibazo rero kukibo iyo nzira ahubwo nyine nkuko twabihawe iyo nzira ishorewe cyangwa se mu cyo nyenye y'umukara bagirimo bitwa ngo nabantu b'Imana no kuri nyamara ntizivuguruza sibyo u Rwanda rurimbutse kandi nongera kanika nibutsa abantu Imana tubwiye ngo iyi nyenye nubwo iri mu Rwanda sibyo aricyo cyicaro nyine cyayo agicori ishaka kurimbura akarere kose burya u Rwanda reka ntabwo Imana ibone u Rwanda nk'u Rwanda Imana ubundi ibone akarere kose kuko kana karere kose niko karere Edeni yabagamo burya kandi n'ubundi Imana iri akarere u Rwanda ruherereyemo uri kumva nyuma muzumva ngo hano ngo bw'akarere kuko bazi ko ikiwe mu Rwanda kiba gikora n'ahandi hose reka u Rwanda ubona rumurikiwe aho ikinyarwanda kivugwa abantu basome muri Yesaya 19:18 bavuga ngo hari ibihugu bitanu ngo ni imidugudu 5 ngivuga urunyakanani urunyakanani bavuga aricyo gihe burayo ubwo nandi masomo yandi tuba dutanga ariko abakurikirana abajyana Rwanda Mission bazabona uburyo urunyakanani aricyo kinyarwanda iyo midugudu 5 iri muri Egiputa mo hagati Egiputa ivugwa na Afrika ivuga urunyakanani mu amasomo tujya dutanga abashaka kumva n'abashaka kurikirana bazabyumva ariko abantu bare bahuje urwo rurimi rumwe tujuru n'ubundi n'abavandimwe ni bamwe so rero urumva icyo nashaka kuvuga tutagiye no mu bintu byinshi cyane nuko Imana yerekanye izo nyenyeri ebyiri sibyo iyo y'umweru niyo ihatse amasezerano ari positive amasezerano akomeye cyane Imana ifite kuri kino gihugu arimo kwishurira abanyarwanda nk'Imana y'ukuri amasezerano yerekana kino gihugu ni iki gihugu gifite ayahe masezerano gifite uwuhe murage niyo mpamvu rero mu by'ukuri Imana dushimye byinshi cyane we ituvuga ko kino gihugu cy'u Rwanda ariyo yangobyi ya Edeni nicyo gihugu cya Yuda Imana ishaka kuzagaragaza imbaraga zayo mu buryo budasanzwe mu minsi iri imbere ngira ngo abenshi naho mukura bagiye babona ngo ni igihugu ngo kizazana ububyutse ku isi sinzi bamwe iyo bumva ububyutse n'iki n'imbaraga kwakuba ngo basinze cyane ngo bararira bimwe by'amarangamutima twavugaga no ububyutse no gukanguka ikindi ububyutse nuko Kristo ahishuka kandi Kristo n'umwami undi ububyutse nuko Kristo umwami wamenya gute ahishuka iyo ahishutse rero biraba ngo icyatumye umwana w'Imana ahishuka no kugira ngo amareho imirimo yose yande ya Satani rero uwo mwami uri guhishuka uri kwishura ngira ngo hari muri uwo murongo w'inyenyeri y'umweru niko kurangira kw'imirimo yande ya Satani imirimo ya Satani rero iri kurangira kandi mu by'ukuri twe dufite ibimenyetso birenga kimwe wa mugani birenga wa mugani wa muririmbyi ibimenyetso byinshi cyane yuko mu by'ukuri ngira ngo abantu twatangiye kubwira ngira ngo guhera za 2010 abantu batwumvise bakaducunga bakatuba hafi ibintu byose twagiye tuvuga byagiye bisohora kandi reka nibutse abantu
duhamagarwa dutangira ni kuvuga uyu murongo dutangira umurongo twategeye mu gihe kibi cyane mu gihe winjiraga mu rusengero kumva ubuhanuzi imvura iraguye kwinjira mu rusengero igiti kiraguye kwinjira mu rusengero twatangiye uyu murimo mu gihe kibi cyane twari tumeze nka kakatsi kakarungu ntuzasara mavuze ngo nka karungu mu mahwa mune ko umukunzi wanjye ameze mu bakobwa byari bimeze nk'ijwi ritoya rivuga ibintu bihabanye n'ibiri mu madini no mu myemerere kuko bose bari biteguye imvura bari biteguye iki dutangira turi akantu kameze gutya ariko ndashima Imana yuko igihe tugezemo Imana yari kudona platform n'uburyo abayobozi bakuru amadini babyumva reaction ngo zabaye zitandukanye ariko aho mperukira twese twemeje yuko icari ikibi cyagura igihugu cyacu tumaze imyaka n'imyaka kibundikiwe n'icyuka kibi tutigeze tumenya ko ari kibi impamvu kigize kize nuko ikintu kinjira mu muco kikinjira mu nsengero ariko aho tugeze uwo munsi abantu bagiye badukurikirana guhera za 2010 tuvuga ibimenyetso bagiye babona habagiye bamamagara kamuga ati harimo umupasire ukunze kwikurikirana cyane yavuga ati ariko ibyo uvuze uzi ko ari byo uravuze ko ibintu abantu bizabagwa nabi bibabayeho uravuze ko abantu ibintu bazakubitika kura ko bakomeje bibabayeho uravuze ko u Rwanda ikigero ruzamuka muri make Imana yatubwiye ngo bazitega ibibi babone ibyiza imirongo Imana yaduhaye twatangaje mbere yagiye isohora bura dufite abantu baravuga ngo uzi ko ibyo mwavuze ari byo uko nyiri byo barabategereje ariko bike twahamye mu gihe twavuze mu gihe kibi twatangiye mu gihe kibi umva aho isi yose y'umwuka wo mu Rwanda nzi neza hari abapotre bari bakoze za projet zo ku implementing ubuhanuzi bw'amagana saba apotre buzu umwuka wera bahanura Rwanda turagukunda Rwanda shima Imana ariko dia project inside bimuvugaga bita nta politike tubamo ubose nimba ukoze projet zo gusoza ubuhanuzi bw'amagana ni gute tuta muri politike twavuga ngo ibyo ni bya Satani Imana iki gihe yaje ikigira Imana akavuga ngo muri mu politiciye ariko Satani ni umuhanga kugira ngo ni umuhanga wo kwambika izina ritari ryo kugira ngo abantu bahite bakwita uwo nguwo nyine no atigeze sinde mu politiciye ko ni kuvuga yuko bizaba so rero cyo twarimo tuvuga twashimira Imana sinzi ni mu byumvise ariko buriya iyo tuvuga no kumanyuraho ariko bikeme cyo dushima Imana umunsi aho duhagaze ubu ngubu buriya ubwa mbere mvuga ngo Eden iri mu Rwanda nabikoreye kuyoboka Imana hari umuntu wambaje ngo ndase ngo abakerubi ngo barinze Eden iri hehe abakerubi barinze u Rwanda ibyo bizajya bimenywa n'umuntu ugiye kuyoborwa ari nyenyeri y'umukara cyangwa ushatse kudisturbinga ni umenya yuko burya abantu b'abakerubi bahari ni uzajya ubimenya u Rwanda rurarinzwe cyane kurusha uko umuntu yanabyibwira wagomba amaze kureka u Rwanda mu mwuka n'uburyo Satani yashatse kurwakapara arwihitira ngo rufate n'imigambi yo guteka igiye gusohora gusa mbira abantu bamugana abantu nibareke kugomeza mu byukuri pe abakitwumva hari abatwumvise mbere bazi kubyo tuvuga ari ukuri hari n'abakitwumva umunsi ni ukuri abantu bareke kugomeza kwiyica no kwihemukira kuko inyenyeri y'umukara yakubiswe ikiboko sibyo ivanwa kuri intuza turaduhanuzi twabuzukuru bamugane ngo bantuza ikiganiro nabonye titre mwagihaye barabuzuku banyira bigorora amagana yewe bakimwe turatwuka nibashaka bareke turatunazi bwo ari cyo muri watsi ubu tumeze neza rwose utu tuntu rero twabandi bandi nabari kugenda bikoraho nibashaka batuvemo bikemu wa musaruro twabonye sibyo wa musaruro zambuto twabonye abanyarwanda tugiye kuzirya kandi twatangiye kuzirya ibirori bigiye gusimburwa n'ibindi birori sibyo bitavuze n'undi muntu n'ubundi waba ukiri kuri ndajya atazi habari sibyo akashukwa n'amateka ashaje ntuza ngo yigeze kubohora yigeze gutangaza ura Abraham Lincoln muri Amerika atangaza liberty sibyo atangaza umudendezo yuko ubucakara burangiye ariko ngo hari abantu batigeze bamenye iki yuko ubucakara bwarangiye n'abari batwenga bagomeza kubashyira mu bucakara imyaka ishira ari imyaka sibyo
ari myinshi cyane bataramenya yuko ubucakara bwarangiye. Reka mbabwire icyuka kibi cyararangiye cyata umurungu, ariko abantu bataramenya amakuru mu kihererano nabo bahanuzi nabo sibyo nabo bapfumu nabo baci nabo bashuka doko n'abatbyitwikira wa mugani bakayobya abantu bakabegira politiki aribo bitubwiye. Na akazi kanyu muzakomeza mukubitwe, muzagambira ikibe ariko nacyo muzagiraho kuko umurongo w'Imana kige wararangiye. Aba uri inyuma bose utitaye mufite izihe mbaraga, ufite we bushobozi, ufite iye misengero, ufite iki ni uko ndakubwiza ukuri byararangiye. Turavuga ngo mugarukire umurongo kuko amasezerano meza dufite ku Rwanda Imana ishaka ko tuyinjoyinga tuyabamo mu Rwanda rwiza muri Edeni yacu yega. Amen. Yego Muririmbira Uwiteka indirimbo nshya, kuko aje gukora ibitangaza mu gihugu cyacu. Ikiganza cye cy'iburyo n'ukuboko kwe kwera abizanishije agakiza ku Rwanda. Nibutse imbabazi ze, nibutse umurava we, abizanira igihugu cyacu cy'u Rwanda. Murakoze cyane, ibiganiro byacu birakomeza.